Ngoma ya Sacyega yari umugaragu w'umwami, ajya gufata igihe aratinda. Ahindukiye asanga ibyo byarayobye, abiwe asanga batakimurora, akagira n'imfizi nziza ibonye ahingutse iza yiruka ije kumwica. Arahunga. Aho ahungiye ahasanga imbwa ye, oya si ukumuka imarana ijya kumurya, nayo arayihunga. Ageze mu rugo, umugore we yiruka mu nzu yo mu gikari, yanga no kuza kumuramutsa. Ngoma ya Sacyega ati, bambwiye ko i Burundi hari umuhanuzi agahanura, ariko we ntashobore kwihanurira. Ngiye kumuhanuza, ibi bintu biranyobeye. Nuko arikora aragenda n'i Burundi ajya guhanuza. Ngoma ya Gahoro mu Burundi nawe aza kugusha ishyano. Ngoma ya Gahoro yabaye aho agiye kumva yumva ikintu kimuhamagarira inyuma y'inzu ngo, yewe Ngoma ya Gahoro, ngwino nk'itagangira mu nda y'amaganga, ntigangire mu murizo, ntingangire no mu mukondo. Nuko Ngoma ya Gahoro nawe arikora ngo agiye i Rwanda guhanuza ibyo bintu. Ageze mu nzira ahura na Ngoma ya Sacyega, bararamukanya ati, urajya he? Undi ati, ndajya i Rwanda bahandangiye umugabo uhanura witwa Ngoma ya Sacyega. Ngoma ya Sacyega ati, witwa nde wa mugabo? Undi ati, nitwa Ngoma ya Gahoro. Ngoma ya Sacyega ati, hogi tubanze wawe. Bageze mu rugo amutekereza ishyano yagushije. Undi ati, icecekere. Bagiye kumva wumva ikintu gihamagara ngo, yewe Ngoma ya Gahoro, minka itagangira mu nda y'amaganga, itagangira mu murizo, ntigangiye no mu mukondo. Ngoma ya Sacyega ati, gisubiza uti, usibe kuza nijoro no ku manywa, maze uzaze nyiguhe. Nuko kikaza kigasanga bukeye, cyagaruka kigasanga bwije, kibura igihe cyazira, kiruhira gupfa. Ngoma ya Sacyega nawe abwira Ngoma ya Gahoro ko yavuye ibwami ibintu bye byose bikamwanga. Umugore we akamwanga, imfizi ye ikenda kumwica, n'imbwa ye nayo ikenda kumurya. Ngoma ya Gahoro ati, ihorere ndabikurangiriza. Ati uzagende wima iyo nka icyanya cyiza, umugore ugende umusahura ibintu byose, maze umusohore mu nzu agende, abura ikimutunga, n'imbwa yima icyo kurya. Inka nimara gusonza, umugore namara gusonza, bizamenya ko ari wowe wari ubitunze, bizava ku izina. Ngoma ya Sacyega araza abuza imfizi ye kwahuka, imbwa yima amata n'ibyo kurya irasonza. Nuko yabona shebuja, ikiruka inwigira imusanga. Umugore amaze kuburanirwa, umugabo we bamuteza abagabo baraburana. Umugabo avuga impamvu amuhima, akicwa n'inzara. Umugabo aramutsinda, umugore arakunda aramwubaha, barabana.